kuryamana n'umwana yabyara umwana nabyara umwana wabyaranye ariko none umwana ukora ese ubundi yashukiri cyangwa ndumva nta nibirenze ariko nanamuhamagara muhamagare singa ikintu cyanzanye no kugira ngo umbabarire let's forget about everything mujye umbwira ko nta kintu nigeze nkorera kibi cyangwa nta yindi nziko mfiteho I'm sorry umwana oh you will it out oh you have a shot I'm going to go to the house. Kareke batakugwaho bakanagufunga. Kareke kigize siha kakarumviriza kigize imbiro yishinga amatwi ibintu byose isaho turi hose washinga amatwi ngo ndakutugenjeshe washana. Umva mu gedo muri abagome mwemaze kubavumbura. Urumeye ugomba kutwirinda rero. Kandi ubugome bwanyu nta kintu buzabagezaho. Ubundi mwari yabakoze iki? Ku buryo mwumva hari muzamutera icyuma? Uri marayika murinzi wa hano. Ndiwe nanabawe. What did you say? Matiti. My baby! Gute umubyeyi wanjye arwara simugereho simusura ngiye ntago nigeze nkubuza kujya kumureba rwose none ariko sumwa kubizi neza ngiye mba nabuze no kumuna nabivuga ikibazo ufite n'ukizi koko ntako si ikibazo uvura mutugeze imbere ya mama cyangwa papa wawe wabwira yuko izo ndagara bari kumva ziri ko inyishere ngiye nakubuje kumbwira ngo ndikunuka nk'indagara icyo kintu mora nyikubuza ndikunuka nk'iki ariko nyine nawe icyo narindi gushaka kumvikanisha akundi shahuzi n'ikindi urambangamira urambangamira wongere wumve ngo urambangamira urambangamira kuba utuma nirwa mbana n'aba bantu twakabaye tutabana rwose
nyine wihanganure ko kwirugujayo utaza kumeza bari abantu rwose bo mu rugo ntabura byumva ka papa nka data gukora mutse amenye ko ibyo bintu byabayeho akamenya ibibazo byose biri mu rugo urumva twamukizwa n'iki koko n'undi se barabo batarabimenya buriya ntabyo baramenye kubera se waritse nkajya kwirebera umubyeyi amahirwe hari nuko hirwa yarinza subira mu cyaratongiye kugaruka ese wundi bitwaye iki kwa babimenya bakamenya abantu bana nabo bari ese mwa kumva batahita bakugumana okay nta kibazo ngaho ugiye mu gihe w'umuri wacu kuko ndabizikura mu tugiye n'ubundi ntago bakemera kugimugaruka mbese urampaze ngende ngume mu rugo none se ko mbizi neza kuri mu tugiye batatu mugaruka umva nakurya ntago papa yakumva ufite ikibazo nk'icyo ngicyubana n'abagome nabo uyemere kujya ariko byibura ko uri hano turimo turafatanya ubwamba neza urumva nakurya ntakintu nakora kabisa mbese ubwo inama ngiriye ni iyi inama ngiriye nyine umubyeyi wanjye ararwaye ntushaka ko njya kumureba ngume hano ubwo bitange umwahirwa arahari dadi wawe arahari turaboherereza amafaranga turabakorera buri kimwe cyose umurwayi bamuvuze kandi ngenzi neza ko nta kibazo na kimwe kizabaho rwose ushyira ibi byose ni wewe reka njye nkugaruka ibi byose ni wewe burya waramutse bafashe umwanzuro wa kigabo ukanga kubana n'aba bantu twagira amahoro umwana ikamubwira sibyo ariko kuki mutabona ko imipango yose mupanze ipfa irapfa idapfa ubuse mugeze ku kigiye mwahereye uzabimenya rero nawe wapfuye uzabimenya uri rusoro mwese muri imana n'umwana wawe imana se ubundi ugohora yese ndayizi imana ibahehe isite utekereza ko imana tabawe imigambi yanyu nakubwiye ngo uziba uziba sinkavuge nayo ngo wasame kandi ngo musarani wawe kukurana nanu uraza gupfana n'umwana wawe njewe ushaka baragushyira mu gituro kimwe n'umwana wawe n'utagabanya uwo munwa wawe kandi urapfa n'ururimi rwakuvuyemo ubuse umwana mwajya agije kumwica inshuro zinga ndakubwiye ngo umwana ntawe wabyaye umwana waramubyaye waramubyaye wowe umwana wikwanduza ibiganza byawe ukora kuri bari ishyano nimvuga umwana ntakasoni umwana ndamwanga nirasa ndamwanga nawe ndakwanga nawe ndakwanga n'ubundi reka ibyo mwavuze byose ngiye kugenda ariko kandi wakabikumva yuhu tujya kuvuga umwari ndamwanga birasa ndamwanga nawe ndakwanga genda ubivuga tambuka genda ubabwire genda ubivuga byose ndabivuga tambuka n'amakabakaba ibyo mwavuze byose nta na kimwe ndi buzima genda uvuge n'ubundi banyita umurozi baze noneho bazabibonera rimwe genda ubivuge wagutwikana n'umwana wawe hariya uri ishyano ariko ubundi bintu buriya bwiso n'ubutwi ntibikazongere no kumva ibintu bivugwa ngo abuze n'ibindi tumuze igitekerezo aside tumuhereho tumuhereho ku buryo azabure epfo na ruguru ariya maso agapfa n'amatwi yumva agapfa kuko arumviriza agakabyo n'ugusuka umuntu ahereye mu mutwe ubundi tukareba nta n'isoni uzi ko aho umuntu ahagaze hose kabwize kabiziringa n'ishinga amatwi wagira ngo ni imbeba muri iyi nzu umva kigize kamaneko wabirasa umwari utuntu twose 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 none mama uravuga nawe akavuga mbere rero numva binukira nabyo uravuga nawe akavuga waretse nka checking mama mwihore mama mama wamwihoreye katumutse kagiye kuvuga ubusa nashaka nagenda avuge ntabwo mbatinya nagenda avuge ntabwo mbatinya kandi ikintu cyo birasa atanaze ntazongera kunkura mu hantu ubibonye ute ako ngenda umukinnyi mwiza buriya ngenzi ubwo sinzi mpamvu Bollywood itahamagara ngo ngende mbakinire filime natsinze se ndatsinze nyine nabyumvaga sinumva ngenda umukinnyi cyane ndagiye menya ariko menya rwagiye mu cyumba kaki kaki lele my baby my sweetie mbanye kuyibumba icumi yawe nsubiramo ibyo byose kuko nta na kimwe ntumvise ahubwo mbwira nyine urya mukino ubonye ute ahubwo wowe banza umbwire wambona gute ntabwo nakubonaga ntabwo nakumvaga wanyumvirizaga cyane uri kuvugisha ukuri se oya biretse ibyo niyo mwanyaguraga kuri wowe ndeba sinakubonye nakumvaga wanyumvaga ahubwo uriya mukino nkubonye neza ahubwo ikibazo cya gitekerezo wazanye urabona kizangwa amahoro turabanza tugabane da ni ibihumbi icumi yaguhaye nibyo yamaye nyine ubwo ni bitanu byajye none se ukora mwemeye ko ejo nzabwo nzamuha nimugoroba bizagenda bigomba kumuha da
njewe mwe kandi warambye ngo nzamara uko kuruje miliyoni oya kugira ngo atange n'umutima mwiza ugomba kuyumuha ese uje kungurisha yewe ariko narwo basha kushimira ko gende mastermind mastermind se gute urambwiye ko muri mastermind ngiye ati sha matidi wenda nuko biri kugenda nkuru yakeneye se nkenye kineye bitanu kinazanye igitekerezo ndakiguha ikigira gite uvuga amasezerano se twagiranye ntumbeshye wambwiye uti genda nakubwiye nti niba boss yere agira gutya ukabona ashaka kugusaba nuri umukobwa mubi ufite agasura keza ugomba kumuha ibyawe nako kuzamuha ibyawe ariko hari icyo ubanje kugeraho icyo ubanza kugeraho ni iki rero nuko umwumvisha ukuntu agomba kuguha amafaranga ukamuha utitangira itabo amafaranga mbere yaguhaye ibihumbi icumi ayo ni make ubwo namuhubwo ngo ubu ntabwo ugomba kumuha ariko ejo nagira kwa ubwiye uzamuha ejo uzahita umubwira ati masenkani ekora senkani umetarani ego uwo twaye vende kuko hagomba kuzaba ya komisiyo ubwo uzi ibintu mbanza gukora akanankora no kuri my body ni umubiri wanjye byonyine ibintu tuba turi gukora ariya mba ndi gukora icyaha n'imbere y'imana papa wanjye namusezeranyije ko aba bantu nzabafata neza ibyo bintu mbikubwira buri munsi nese wabimusezeranyije azi neza abantu ubugome bwabo nyine reka mbanze nsoze namusezeranyije ko abantu nzabafasha namusezeranyije ko aba bantu nzabana nabo ibihe byose mama Latifa bombi nzabafata nk'abantu banjye ba hafi namusezeranyije ko nta kosa na rimwe bazigera bakora ngo mbatererane rero mbabarira kuko bishobora kuba umuvumo kuri njyewe kandi umubyeyi ntabwo ntago ari umubyeyi wabivuze ni umunyarwanda umunyarwanda niwe wavuze ngo irya mukuru riratinda irihera nshobora kubikora nk'uko nguko uri kubishaka bikazarangira dukoze ikosa tutazigera twikuramo n'umunsi n'umwe ariko turamutse tubaretse bakazivana mu nzu bakagenda umwana twasigara neza turi amahoro kandi njye n'ahandi hantu ho kujya mfite inzu nari mfite ya mbere n'iya nyuma ngomba kuruhukiramo ibibazo byose byari bihari n'iyi ngiyi n'ahandi hantu ho kujya ubu none aha ngaha mfite ihangane kuko ntabwo ni ibintu byagenda uzi ko turagwa neza reka twibwire neza nta kundi ese twakora iki reka duhangane n'ibibazo byacu twe kubishyiramo ababyeyi ubwo rero wiyaranje umereze amafaranga amuhereze muri aha mpamvu yo kuyaranje iyi telefone yanjye rwose reka n'ubu tuvugana none ahangaha yohereza amafaranga nta kibazo rwose nimbohereza amafaranga ibihumbi ijana birabafasha kandi nzi neza yuko hariya nta mafaranga menshi baba bakeneye bazayakoresha kandi ubuzima rwose bugende neza ubu naseka ubundi iyo ushatse uransazanira sha njye ntabwo nari nzi yuko abantu bashobora kuba bibereyeho neza mu mahoro ku izina ry'imana abantu bakabarwanya ariko ngenda nibaza ikintu gikomeye kwishyura urukundo rugira abanzi benshi ni ukubiri kuko ruba ari urw'ukuri ruba urw'ukuri ntushagirwa wasanze mama ameze gute mba nta kigenda se mufite n'udukoko turazira naherukaga kubona udushwi kera ni ukuri nyine mama mba ntabwo bimeze neza bihabe na gato aho kugira ngo bigabanuke biba biri yongera
None se umvishe bwibura papa wawe ari buse iragenda gusubira mu maya bakomeje kurenga papa kaza ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka umwe ni wo muri kandi ntabwo yakwizera kumusiga ntabwo bishoboka se ndagenda bitemo kereka nufata urugendo ukamusanga ku bitaro ahari akaba ariho umusanga ntabwo naba ndi gutinda kuko naje nafite gahunda yo gutinda nta telefone agira se telefone urayifiteama nimero ye noneho nkamuvugisha nibyo byamfasha wumva ibyo mbwira nibisaba abatari kuyitaba uzi stress arimo nakoze umuhamagara numve icyo yambwira wenda kubahamagara Allo? Oui. Rudovi, ni Karine wa undi kera wabaga kwa Domin. Karine, uraho. Ndaho makuru. Amakuru ni meza, usigaye ubahe. Mbi Kigali ariko nageze hano iwanyu. Ndaza nsanga ngo madamu wawe ari mu bitaro. Umuhungu wawe rero kwa muganga. Umuhungu wawe niwe warumpaye nimero yawe. Ngo tuvugane nyine kubera nagushakaga ndi kugira numve niba uzava mu bitaro ryari cyangwa se niba twavuganira kuri telefone twese ko mu bitaro twahageze mu rugo yo ni ukwihangana ntabwo ari koroherwa ubu se ko bitakunda nonaha urumva mama umwari nta muntu namusigira nonaha kandi ararembye ayiwe ni ukwihangana cyo ya nuko nyine nta bushobozi bari nari kuzacunga wenda yorohewe nkazava iyo za Kigali tu ntiwabaye inkumi di ubu ntubaka uri mukuru cyane nabaye umugore ahubwo ubyaye kangahe mwana wa ni rimwe mani ishimwe cyane none ubwo mbonye nimero yawe ubwo twazakomeza kuvugana none wazava mu bitaro nazakwerera sitiki ukansanga mu mujyi koko nagushakaga cyane pe mfite ikibazo kandi ikibazo mfite ni wowe wenyine wazakinkemurira njyewe rwose ndamutse mbonye itiki nazaza iyo Kigali hanjye mpaza nje kureba umuhungu wanjye noneho nyine baparika ngafata isuzuki kansimbukana nkajya ahantu hose nshaka ni byiza noneho ubwo uhaze noneho yego reka ndaza kugushyirira amafaranga kuri telefone uzambabarira ubigire nk'ibyawe ni ukuri nimuva mu bitaro uzambabarira uhita uza koko ndagushaka cyane noneho nimero ni iyawe iyi nimero ni iyanjye rwose uyi saving reka nyandikemo utazampamagara nkakuyoberwa bakunda kumuhamagara nkabayoberwa kandi mukomeze mu rwaza ubukira ni ukuri imana irakomeze ibane natwe kandi n'abazungu barwariye nabo batarakira sana abantu benshi Imana irabafasha ndakomeza mbasengera Imana iraza kudufasha ni ukuri sawa murakoze umunsi mwiza nanga mugira ibihe byiza yego buriya uburamba nabaze kubukora already babwabaye buriya nimba utekereje uri gutuma umugabo akwifuza iyo umugabo atari undi umugabo yakwifuje icyaha gita kikwandikwa ko mwaryamanye mwasambanye buriya ni ubusambanyi ariko butari muri nuza butari ntabwo turi muri theory ntabwo turi muri practice ibyo bisobanuye iki theory nuko wandika note none wajye gukora note z'amaza uzo kwandika ku kibaho none wenda tuvuga niba wiga amashanyarazi mukandika uyu amashanyarazi akora kuri nuza theory mukajya kuyiga mu kindi cyuma cyo kuno no fata insinga uzifatanya none ngewe insinga kuzifatanya ni cyagihe twa twagiye mu cyumba none kwandika niba mbandi kumwikubaho kusanga uri indaya kuko ibyo bintu ntabwo ubyize vuba wivukiyemo
ahubwo kamvuye ko nabyize vavu n'ose ubwo mutabonye bye nzajya ngo 25 ufate 25 nimba ari 100 ufate 50 ufate 50 ahubwo ibi cyakoze ubwenge bwose niwe wabuzanye harabwo kugira ngo nimvuge bira bintu byose nakagitekereza ko kuvuga icyongereza kakoze wambyiye eka warize naje eka rukuntu wabgeje ubunde ukubisema akantu ngo uhengetse isura ndamona ko guhengeka bira bintu atari ibintu nyine bikorwa n'injishi n'injishi narayimbitekerezaho rero rero mwe cyo kigeza cyakoze rero nibyo kigeza cyakoze kandi cyo cyatumye uzi ko nabayimubwira ngo ucya nyine gureba ngo herwa nabyumvise ikigaragara nuko mama wawe akirembye ariko nta kibazo urakomeza wihangana ndakeka ubwo wowe utazasubira ikigali ariko uzarindira mama wawe ko yakira nabigenze bite se ndaza kurindira nimubarira ko yoroherwa reka nanjye njye gusezera makurata ubwo imana nibishaka ubwo tuzongera duhurire n'ikigali ubwo b'ikigali nanjye akaba ariyo mba byanze bikunze tuzahura nyine icyo nashaka kukubwira nihangane nyine urabona ibibazo ndimo niyo mpamvu isura yikunda oya nta kibazo nta kibazo birumvikana umubyeyi ni ikintu gikomeye gusa nabonye uri umumama mwiza nta birenze n'ibisanzwe noneze ko numva kuba i Kigali wampaye nimero zawe wenda ko nazaza wenda nkanagusuhuza nkagucaho buriya biba ari byiza buriya uzabona uguhamagaye ntacyo oya nta kibazo uzabona mama nubwo arembye nubwo arakira ndabyizeye oya byo agomba gukira ubwo nuzi Kigali uzamvugisha nzahita nguhamagara aho ugeze imbere kera tukiba mu cyaro barabangureka murenze irembo ukagira bagiye kukurura Uzi ko ushobora ako kantu mpita numvukura mu mubiri wanjye ibintu bihera mu mano ahubwo uvuga ngo bigashanyaraza ihe none uri wakoze urambwira ngo ni naho wamenyeye yuko narigize itangira narinjije njye buriya narize buriya bosi wabimukoreye amera ate yarapfuye nuko ubu ninanye namwandusha akamiliyoni ikindi kintu nshaka kukubwira blackmailing urayizi blackmailing bivuga nyine kuzajya ukoresha umuntu ibintu kugira ngo ugire ikintu umukuraho nk'urugero tukamubwira ati dufite rekodi y'ibintu byose duhora dukorana hano nanjye ndayifise ko naba rekodinze kandi kodinze ati bo ndagira ngo nkubwire ko nutemera kuzamuha kugira ati w'amafaranga menshi yewe naba rekodinze ibyo mwavuze byose kuri ya telefoni nta kibazo uzajya umbrekimeninga nanjye mu brekimeninga mbwiye ko ndabibwira kabiri niba uzi ko nkubeshya kankumvishe ntabwo uri kumbeshya yewe ubundi nawe urabyibuka si ibyo ngo byose mbikumvishe tugomba kuburya nka miliyoni noneho yakuzura akazahita umuha yezu ubwenge buriyo hajemo ibintu by'akazi biba ari akazi ubwo ni 500 cyane ariba ariko nabyemeye 500 ni byinshi byinshi gusa si ntabwo ari make yose agaturuka mwese kamwe ntabwo yabyemera ntakemera azakurogesha ikagenda imanze muha ibiryo kuko ejo mfite gahunda yo kumuha manze nshaka ukuntu nyine mubeshya beshya mfashe imana ejo kari nazaza imana ndakwigize imana ndagutakambiye mu izina rya yesu imana ndagutakambiye imana ndakwigize mana ko ikutse cyane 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 sikitumba niki ku bugeni se yabageze hano karine kamamagaye tuye cyo kunya ku mukobwa mu cyumba cyawe gusa umukobwa abantu yacaye gahe na nira kanje cyo ngira amagambo kandi bamuhamagaye barabakozi baba bamuhamagaye bakamubwira ngo ari umukobwa uri mu nzu
Ntabwo wabitse. Ariko, cyane nukuri wambabari ukamufasha koko oya nibyo ntago wabishobora mukecu wagerageje kunzi ko nta kintu kije kikunanira kuko wambabari umwarameze nabi mu rugo bimeze nabi nukuri none se base nta numuntu wamuteretera wenda mu muziranye nabuzi bagira imiti bakamufasha none se ugushatse kuvuga ko azahari yapfa gutyo kuko ibyo bintu bikimuriho nyine se ubwo urumva bimeze bite nta bwumvikane buhari nye kandi nawe urumva se ubwo wabaho umeze gutyo kuko wenda wowe nyine niwe wakumva bikunaniye ariko murashirwa hakukira ubundi uri igiki muri iyi nzu uri imbeba uri ipusi uri iki ubundi urwanira mu rwe ruhande uri mu majyepfo uri mu majyaruguru uhagazeho ubundi muri iyi nzu sirati ni wowe kuvuga gutyo ni wowe cyandarota gusura kunsubiza ibyo mubashije ahubwo wowe uhagaze mu ruhe ruhande undebye surabona ndi mu ruhe ruhande ubu hisi ncanga nokuri ndi umwe ko mperuka barahindutse warabaye umwana mwiza turi kumwe ibintu no bije bite karara reka mubwire
ntukivange. Urimo urabyumva? Ntukivange mu bintu by'umuryango, ntukivange mu bintu by'umwana na nyina. Urimo urabyumva? Ese uribwira yuko mama yanga birasa ari uko atamubye atari nyina? Uribwira yuko yanga umwari atari uko ari umukazana we? Buri kintu kigira impamvu. Nta kitagira itangiriro, nta n'ikitagira impamvu. Urimo urabyumva? Va muri iyi ntambara utuze. Ati ubu tuvuge ko kwa kuntu kose wiririshwaga, wivugisha ugapfukama, uhabaguri kubeshya, wishushanya. Ndabwira ngo va muri iyi ntambara utuze, ibyanjye ntibikureba. Va muri iyi ntambara. Intambara y'umwana na nyina ntikureba. Umva nkubwire rero, uwo nguri kuvuga ngo intambara y'umwana na nyina, nyine se ninde? Ubu namaze kumenya ukuri, ntabwo domina nyina wabirasa. Nyina wabirasa ndamuzi, wa mugore ujya ukunda kuza hano bita Tandira. Erekibyo cyagiye dupfukana none tumaritse amaboko Ndashaka kumenya umuntu uhamagaye Karina amubwira ko hari umugore. Nge namwumvishije. Ninde? Hano ruguru y'inzu. Aramuhamagara. Mabuja, hano hari umugore. Ninde wabivugaga? Ninde wabivugaga? Sasa rero hari igihe mwamuze kumenya. Ni njyewe, ni njyewe. Wabwira Karina kujya kujya nyine. Nyine njyewe ukuntu byagenze. Cyagiye mwamaze kudupfukamisha. Ndibaza ariko se uyu mugore. Uyu mugore wambaye imyenda y'amaronji utumye bose ndavuze njye natekereza umuntu wifasha akaza mu rugo rwa mabuja yagiye agamije iki noneho ndiba kumwicaranye hano bituma bosi wacu adupfukamije n'ukuntu bosi njye yanyikundira agakunda n'uyu nguzi wese udukunda hanyuma ujya kunaranya kuri Karina wajya kumubwira ko ntabwo nabimubwira mama we uzakuvuna akaguru Matiro uzakuvuna akaguru ntabwo muri kimwe wowe niwe mugira n'inama muri make muruye Wonje kuzinyimura njye nakubwiye ngo umugore uri guseka na bose bicaranye bari guseka ubu Karina ntabwo njye nibaga ko ari wowe muziranya uva ceceka we wirira uzabibwire Karina ko ari wowe ko yatanyije hanyuma noneho njye kurusenya mvuge ngo hari umugore uri mu nzu kandi ari watsa ngo nawe nimuganire kumvikana rero mwategera sibyo ndavuze ngo ibyo wavuze uzabihakane ko ari wibeke urumva none tugira n'amasezerano kizabashinjura Bandi fundo boshinje bakoze iki? Amaganiriye se. Amagambo mu mbwese ni kubye kuba munashana muri salubuze. Aramuyobese. Yano kwa data. Sarahindi mu cyo. Ari kundeka tuvuge dusubira ibindi. Data buje. Ko mutatinze. Amubereye umuvumo yirengagije impanuro z'ababyeyi yizerera mu rukundo none bimuteye ishavu singusukishe ngasigara nsa nabi ishavu series nino waba uzi uburyo mpemukiye mama urugara twite bya nyami ahubwo urugara ikajya mwibariza ikibazo kimwe ubu wemeye kunkunda unkurikira ubonanye ifite urukundo Murayisanga kuri Milika TV mukore subscribe ubundi muze dutangirane ibintu byose tuvugaga narabyumvaga igihubiji iryamukuru riratinda ntirihera ishavu series